Iri joro ryo kuri uyu wa mbere rishyira kwa kabiri niryo ryatoranyijwe nk'ijoro fatizo ry'ibarura rusange ry'abaturage ndetse n'imiturire. Abaturage bakaba basabwa kumenya amakuru yariranze buri wese mu rugo rwe. Muri aya makuru harimo arebana n'umubare w'abashyitsi baharaye ndetse n'abagize umuryango baraye ahandi. Jean Paul Turatsinze na Mushimira Joseph mu nkuru irambuye. Aba baturage bavuga ko basobanuwe neza akamaro k'iri joro fatizo ry'ibarura rusange rya gatanu, ndetse bakizeza ko barazirikana amakuru yose bazabazwa muri ibi byumweru bibiri by'ibarura rusange, kuko azashingira kuri iri joro ry'ifatizo. Gusa kubera ko hari abiteze ko bashobora kuzabarurwa mu minsi ya nyuma y'iri barura, benshi ngo biteguye kugira aho bandika amakuru aranga iri joro ry'iri barura. Twaramenyeshejwe rwose no kuri radio babidusobanurira, tuba tuzi ko iryo uwo munsi uri bube tukawitegura neza, ndetse twanabisobanukiye ko bashobora kuza bakadufata ndetse hafi n'iminota nka 30 tubiganiraho tubasobanurira. Abantu twabaraye mu rugo n'uwari uhari ko ataharaye wari uhasanzwe, ibyo tukabisubiza neza nk'uwabisobanukiwe rwose. Bimbamo ibiri iwanjye ndabizi, kuko ndahaba ndabisobanukiwe rwose. Si ibintu nakubwira ngo nabiromoreka no ku rupapuro ngo nzabyibukireho, ni ibintu biba bindimo. Nibangeraho ijoro bakambaza barayeho mu ijoro ry'ibarura, gusa wenda ni ikintu umuntu ashyize mu mutwe. Ntabwo nari nzi ko wabifata mu mutwe kugeza uzaza mu cyumweru gitaha ukaba wabimubwira. Ushobora gufata urupapuro ukandika amazina y'abo bantu, yenda nk'uko wavuze igitsina cyabo, akazi bakora. Njyewe ijoro ry'ibarura rusange ko ndimo kuryumva n'ubundi ryabayeho, ubu ni ukumenya umubare ufite iwawe mu rugo ukamenya nabo waraje mu rugo ukabamenya ukabatanga. Umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu cy'ibarurishamibare Yusuf Murangwa asaba abaturage kwibuka ibintu bitatu gusa muri iri joro fatizo ry'ibarura rusange. Icya mbere, kwibuka abasanzwe batuye muri uru rugo baharaye. Ni ukuvuga ko abasanzwe batuye mu ngo bari buharare iri joro akabibuka. Abasanzwe bahatuye ariko bataharaye, nubwo ko abatari burare mu ngo zabo uyu munsi baraye ahandi nabo akabibuka. N'abashyitsi baraye mu ngo zabo, ibyo bintu badasanzwe baba mu ngo zabo muri izo ngo. Ibyo bintu bitatu nibyo twifuza ko abaturage bibuka. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera wavuga ko muri ibi byumweru bibiri iri barura rusange ry'abaturage rigiye kumara, umutekano w'abaturage n'ibyabo uzakomeza gucunga uko bikwiye. Icyo twabonye nuko rero mikoranire n'inzego nuko abantu bafite ibibaranga bisobanutse, ukwiye rero no kumubaza izina rye ku buryo niyo byagaragara yuko ataramukana n'ibarura hari ikindi yakoze yitwaje ko ari we, wenda yashatse uburyo yahimbye ibyangombwa ubwo yaba agiye mu kindi cyaha ariko akajya n'ibindi akora wenda byo kwiba cyangwa n'ikindi, ubwo byaba byiyongereye ari byo yakoze. Ariko uko duhita tunabaza urwego rubishinzwe, uyu muntu muramufite? Bakatubwira ko atari we nyine tukamukurikirana. Icyo ni icya kabiri. Icya gatatu nahasanze nyine. Abo bantu nabo bagusanze mu rugo ukwiye kubacungira umutekano n'ibyabo bazanye muri urwo rugo. Byumvikane neza ko umuntu kuza kukubarura aje gufata amakuru azakugira akamaro mu igenamigambi cyangwa se no mu bindi biteganywa muri iri barura. Ababishinzwe bafite uburyo bazabikoresha, ukwiye kuba wamwakira neza ku buryo nta n'igikoresho cye cyaburira aho ngaho cyangwa nta n'ikindi yabera mu rugo rwawe. Turabizi hirya no hino hari abantu bashobora kuba wenda bafite nk'amatungo, urugero nk'imbwa zikaze. Bakwiye kumva yuko izo mbwa zabo zikwiye kuba zitagira uwo zihungabanyiza umutekano aje mu rugo. Iri joro ry'itariki ya 15 rishyira 16 kanama mwaka w'2022, ibibazo byose bizabazwa abaturage baraye mu rugo birimo kubabaza ibiranga urugo cyangwa aho ruherereye, imiterere ya buri muntu mu bagize urugo, imyaka yabo n'igitsina, imyirondoro, irangamimerere n'amashuri bize, indimi bavuga, imirimo bakora no kumenya abafite cyangwa badafite ubumuga. Ababarura bazabaza kandi ibijyanye n'ubuzima birimo impfu zabaye mu rugo mu mezi 12 abanziriza ijoro ry'ibarura. Bakazabaza kandi n'ibirebana n'imbyaro bibazwa igitsina gore guhera ku bafite imyaka 10 y'amavuko. Abakarani b'ibarura bazabaza ibijyanye n'imiturire, ubuhinzi n'ubworozi. Ibindi ni ibyubatse inkuta z'inzu, ibishashe hasi,
ibyisakaye, umubare w'ibyumba, ibikoresho biramba biri mu rugo, isuku n'isukura ndetse n'ibicanwa. Ibibazo byose bizabazwa bizafasha mu kumenya amakuru azifashishwa mu gutegura igenamigambi ry'igihugu. Jean Paul Turatsinze, i Kigali.